Iyi ni audio ya kabiri. Tugiye rero kuganira kuri ibi bisobanuro by'ububabare bwa gatatu, Yezu azimira. Tuzirikane amwe mu magambo y'ubwo bubabare mu byanditswe bitagatifu. Ayo magambo rero y'ubwo bubabare turayasanga mu ivanjiri yanditswe na Luka, umutwe wa 2 kuva ku murongo wa 41 kugera ku wa 52. Ibi kandi bikadusobanurira yuko mu by'ukuri ibyo abantu benshi bitirira Bikira Mariya bavuga ngo ngwiyo dusenga ngo tuba turi kuri Bikira Mariya, mu by'ukuri aya mibukiro, aya masengesho ari muri Bibiliya. Reka rero dusome Yezu mu ngoro y'Imana hagati y'abigisha. Uko umwaka utashye, ababyeyi be bajyaga i Yerusalemu guhimbaza umunsi mukuru wa Pasika. Nuko umwana amaze imyaka 12 bajyanayo uko babimenyereye ku munsi mukuru. Iminsi mikuru irangiye barataha. Umwana Yezu asigara i Yerusalemu, ababyeyi be batabizi. Bagenda urugendo rw'umunsi wose bakeka ko ari mu bo bagendanaga. Hanyuma bamushakira muri bene wabo no mu bamenyi. Bamubuze basubira i Yerusalemu bamushaka. Hashize iminsi 3 bamusanga mu ngoro yicaye hagati y'abigisha, abateze amatwi kandi abasiganuza. Abamwumvaga bose batangariraga ubwenge bwe n'amagambo yabasubizaga. Ababyeyi be bamubonye barumirwa, maze nyina aramubwira ati, "Mwana wanjye watugenje ute? Jye na so twagushakashakanye umutima uhagaze." Arabasubiza ati, "Mwanshakiraga iki? Muyobewe ko ngomba kuba mu nzu ya data?" Bariko ntibasobanukirwa n'ibyo ababwiye. Nuko ajyana nabo i Nazareti, agahora bumvira. Nyina abika ibyo byose mu mutima we. Uko Yezu yakuraga, niko yungukaga ubwenge n'igihagararo, anyuze Imana n'abantu. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Ubu bubabare rero iyo ubusomye gutya umva wenda bidakabije, ukavuga uti se iminsi 3 bwiyo ni inkota. Kubura umwana ni ikintu gikomeye cyane. Murabizi yuko natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi cyangwa se mu buzima busanzwe, iyo umuntu agize ikibazo cy'uko wenda wajyanye n'umwana mu misa, kugira ngo tubashe kubyumva, wajyanye n'umwana mu misa, murasohotse mu misa ntumubonye, umva igishyika waba ufite, umva ukuntu wabigenza. Yewe niyo waba mu rugo hari ibirori, ntabwo biba bikikuryoheye. Kabone niyo mwaba mwateguye ibintu bimeze neza, iyo umwana yabuze ntabwo uba wumva umunezero, ahubwo ubutekereza uti se umwana wanjye yagiye hehe? Muri iyi minsi rero, muri iyi si, kubera biriya bikorwa bya Antikristo agenda akora, hariho n'ibintu byo gutwara abana ku kidnapping, bagatwara abana bakajya kubagirira nabi. Ibyo bintu bireze rero. Hari abo batwara bakajya kubatura ibitambi kuzimu, hari abo biba bakabica, hari abo bafata bakabakorera ibintu bibi. Ibyo byose ni ibintu biriho. Noneho rero iyo ubuze umwana, ntabwo uhita utekereza ko hari abandi yaba yagiye gusura, ahubwo uhita utekereza uti none umwana wanjye yaba yatwawe n'abagizi ba nabi bakaba bagiye kumugirira ibintu bya mfura mbi. Uhita utekereza gutyo, kandi gutekereza gutyo biguha kugira igishyika, ukavuga uti ubusa umwana ndamenya herereye hehe. Ubwo rero kubera ko haje ikoranabuhanga, ukabushyiza amatangazo kuri za WhatsApp, amatangazo kuri telefone cyangwa kuri televiziyo cyangwa se no kuri radio, muti umwana umeze gutya na gutya, yagiye yambaye gutya na gutya, mbese ukumva ko ufite igishyika. Kabone nawe yaboneka, ariko urumva ko uba wagize igihe gikomeye cy'umubabaro kubera kubura umwana. Noneho rero ibyo nubyumva nk'umubyeyi, ukabifata ukabivana kuri Bikira Mariya, wenda ukavuga uti none se ko yabuze umwana w'Imana, ntiyarazi ko umwana w'Imana azaboneka? Noneho reka nkwereke, bivane kuri Bikira Mariya, uvuga uti wenda hari yagombaga kubyakira ubyishyireho, kuko kugeza icyo gihe Bikira Mariya yari umubyeyi nk'abandi babyeyi, yari umuntu nkatwe, yareraga umwana w'Imana, ariko kandi agomba kumukuza. Ni ukuvuga rero ngo ntabwo yarabuze urukundo rwa kibyeyi nkatwe babyeyi, ntabwo yarabuze igishyika cya kibyeyi nkatwe babyeyi,
noneho bikurura ubyishyireho urebe umwana wawe mwajyanye ahantu mu isoko se cyangwa se guhaha, mwajyanye se ku ishuri, mwajyanye se mu misa, mwajyanye se aho ariho hose ukamubura. Umva icyo gishyika cya kibyeyi, umva ko gahinda, uva uwo mubabaro, noneho uraza kumva neza neza agahinda k'umubyeyi Bikira Mariya. Birumvikana kubyumva hari abo byagora, kuko muri iyi minsi Antikristo yateye abantu kudakunda n'abana babo. Hari abantu wenda baba badafite n'urwo rukundo, ariko kugeza uyu munsi nizera yuko umubyeyi wese uri muzima yagombye kuba akunda umwana we. Twibukiranye ko Yezu yari afite imyaka 12, ni ukuvuga ngo yari umwana ukiri mutoya rwose. Ni ukuvuga ngo nta kuntu umubyeyi atari kugira igishyika cy'umwana mutoya nk'uwo nguwo wazimiye. Reka rero twumve uko Bikira Mariya yabyakiriye. Nabyakiranye agahinda kenshi kubera ko nibwiraga ko nawe yatubuze akaba ahangayitse. Twasanze nta kibazo na gito afite, ahubwo atubwira ko tutari dukwiriye no guhangayikishwa nawe. Mubyeyi rero nawe ushobora kubyumva. Umva umwana mutoya ukubwira ngo umuhangayikira kubera iki? Ni ukuvuga ngo Bikira Mariya amubonye yaravuze ati ubusuye umwana koko, ubusuye umwana koko. Nawe rero kugira ngo avuge ati yo mumbabarire babyeyi rwose, tumenyereye ko abana bacu bakunda kudusaba imbabazi. Ndetse niyo mwana akoze ikosa ukarimwereka ntavuge ngo mbabarira, uramuhana ukavuga uti nta nubwo unavuga ngo pardon. None rero Yezu kugira ngo avuge ati mumbabarire babyeyi rwose nabaruhije, ahubwo aravuga ati se mwanshakashakiraga iki? Urumva rero kuri iryo jambo icyo gisubizo kitari igisubizo wavuga ngo kiryoheye umubyeyi mu muruho w'iminsi 3 yari amaze ashakashaka uwo mwana. Bikira Mariya rero ntabwo ahanini yababajwe n'icyo gisubizo kurusha uko yababajwe n'uburyo yamushakashakaga, ari nabyo tugiye kumva ibyamubabaje. Ariko n'icyo gisubizo ntabwo cyamuryoheye kandi nawe nticyakuryohera. Ariko impamvu Yezu yamushubije gutyo nayo ndayigusobanura, kuko Yezu naramubwiye ariko nawe waragacaga. Ubwo se ntiwamubwiye nabi? Arambwira ati ntabwo namubwiye nabi, kuko mama byose yarabyumvaga kandi byose yari afite uko abyakira, kandi ntiyigeze na rimwe agira ikimubabaza. Ni ukuvuga rero ngo ntibyamubabaje mu buryo bw'uko arakariye Yezu, ahubwo yahise yumva icyo Yezu ashatse kumubwira. Aravuga ati nibyo koko ntabwo nari nkwiye guhangayikishwa n'umwana w'Imana. Nuko rero reka dusome ibyamubabaje. Bikira Mariya rero arabitubwira, gusa iribukiro ndakwibutsa ko turisubiyemo kuko ari ubwo twigeze kurivuga, ubwo twavugaga muri rozari. Ubu bubabare twabuvuzeho, ariko ntabwo byatubuza kongera kubusubiramo kuko burya ngo aryoha asubiwemo. Hari ababwumvise, hari n'utarabwumvise wenda aribwo bwa mbere. Ikiri cyo nuko ngiye kubusubiramo, hanyuma ibisobanuro twongere tubyumve noneho turi muri ubwo bubabare. Ibyamubabaje rero, Bikira Mariya aravuga ngo tukimara kwinjira mu rusengero tuje gusenga, namusabye kwicarana natwe, aranga ngo arashaka kwicara ku ntebe y'imbere. Aragenda. Inyigisho z'uwo munsi nazikurikiye numva umutima wanjye ufite igishyika cyinshi. Igihe cyo gutaha kitaragera nibwo namubuze aho yari yicaye. Dutashye turareka abantu bose barasohoka tutamubonye. Yosefu arambwira ati ashobora kuba yasohotse mu kivunge yajyanye n'abandi twari kumwe. Nge numvaga ko namubuze, ariko ndaceceka ndikiriza. Turasohoka ntitwamubona, niko gufata inzira turataha. Tugeze imuhira nabwo turamubura. Biba ngombwa ko dusubira inyuma tutiriwe tuninjira mu nzu. Tuzenguruka mu baturanyi hose turamuheba, twiyemeza gusubira ku rusengero kureberayo. Muri iyo nzira dusubirayo numvise igishyika cy'umubyeyi wabuze umwana w'imfura. Muri icyo gishyika nibwo nabonye marayika w'Imana aje adusanga, ati nje gufata ifoto y'umuryango mutagatifu, kuko urugo rwanyu Imana yaruhaye umugisha utambutse kure uw'izindi ngo. Numvise nihamije ikosa ry'uko ntabaye umubyeyi mwiza nk'uko bikwiye, kuko iyo foto itari gushoboka kandi umwana yabuze.
angaha tubyumve neza. Ni ukuvuga ngo marayika yaraje asanga, mbese ni nk'uko umuntu aza agasanga wajirajiye uri gushakisha akakubwira ati ariko icyo uri gushaka, mbese icyo ngicyo umutima wawe uhangayikiye, akaba akubwira ati icyo nicyo nje kugushakaho, icyo nicyo nje kureba. Noneho Bikira Mariya yaravuze ati ese iyi foto yafatwa ite? Ifoto y'umuryango mutagatifu. Umuryango ni ukuvuga umugabo, umugore n'umwana cyangwa n'abana, bitewe n'abo ufite nyine. Noneho Bikira Mariya aravuga ati umuryango wacu si uyu nguyu gusa, dufite umwana ariko twamubuze. Ubu se ndabwira uyu muvandimwe ko twamubuze? Kuko kugeza aha ngaha ntabwo bari bamenye marayika uwo ari we, ntabwo uwababwiraga ntabwo bari bamenye ngo ni marayika, ahubwo bo babonaga uwo muntu waje gufata ifoto y'umuryango mutagatifu. Nibwo hamanutse inkota inyikubita mu mutima, ndavirirana, ndaturika, ndarira. Numva ijwi riturutse mu ijuru riti, kubura k'umwana wawe w'imfura kandi w'ikinege bishushanya ukuntu abantu bababaza Imana bashaka ibabura bazimiriye mu isi mu byaha. Uko kubura kwabo kurayishavuza, kuko buri wese ari imfura akaba n'ikinege imbere yayo. Aho narize amarira avanze n'amaraso, maze uwambwiraga aransobanurira ati, ayo marira avanze n'amaraso ni ayo guhongerera ibyaha by'ababyeyi batita ku burere bw'abana babo, kandi guhera ubu uzajya utabara abahangayitse bose maze ubaruhure. Kubera iyo mpamvu uzajya uhagarara mu byuho byose mwene muntu ashobora kugwamo, kugira ngo bizibwe n'iyi nkota ikwahuranyije umutima. Ariko kandi uzajya ubabazwa n'uko abenshi izo nkota bazajya bazikerensa, ni ukuvuga ngo bazihinyura, bityo uzajya ubabazwa n'abana bahinyura ubucunguzi bwawe, bizajya bigutera kurira amarira y'amaraso. Narashavuye cyane bana banjye. Tugerageze rero kuganira aha ngaha mbere y'uko dukomeza. Bikira Mariya yahawe gushavuzwa na roho zikomeza kugenda zihinyura, kuko aba bose bavuga ngo Bikira Mariya ni umugore nk'abandi, abavuga yuko ntacyo yakoze kidasanzwe. Ibi byose rero bimubabaza kubera iki? Iyo usomye ububabare bwe, tuvuge naho utabusoma wenda ngo ubushyire kuri nyina wa Jambo, ukabusoma no mu buzima bwacu busanzwe, wumva ko ari ububabare bukomeye. Tekereza kugira ngo ubyare umwana utagombye no kuvuga ngo wenda ngiye gushaka se, mbese ni nk'uko tugerageze wenda tubigereranye no mu buzima bwacu bw'uyu munsi, ari naryo cyo gituma bari kuvuga ngo batore itegeko ryo gukuramo izo nda. Ni nko gufatwa ku ngufu. Bikira Mariya yafashwe ku ngufu mu by'ukuri, afatwa ku ngufu na roho mutagatifu, yego, ariko yafashwe ku ngufu kubera iki? Bikira Mariya yari yarakundanye na Yosefu, bari barumvikanye ko bagiye kubana. Noneho igihe yari ari kwitegura ubukwe, akiri umugeni nyine ari umukobwa w'isugi wirinze, haje ijwi cyangwa se haje umugabo amusanze ari gusenga, amufatira aho ngaho. Nitubigereranya n'ubuzima bwacu bwa buri munsi turagerageza kubyumva. Wenda uri kuvuga uti ni roho mutagatifu wamufashe, ariko reka tubigereranye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Kandi nitwumva ukuntu Bikira Mariya yababaye, turi buze kugerageza kubyumva duhereye ku magambo Yosefu ubwe we wiyitekerereje. Yaravuze ati, rero uyu muntu aratwite kandi sinigeze mbonana nawe. Byumvikana yuko uyu mukobwa wanjye ari ikiraro. Ubwo siko yamwise, yigira inama yo kumubenga rwihishwa. Ubwo urumva ko mu by'ukuri Bikira Mariya kugeza ubwo ngubwo nawe ari kuvuga ati roho mutagatifu yangendereye, ntawe ari kubyumva. N'ababyeyi be bari batangiye kugira ikibazo, n'abaturanyi bari kuvuga bati wa mukobwa witondaga nuko byamugendekeye. Nibyo dutwaye ingabire za roho mutagatifu, ariko kuzemeza abantu biragoye. Niyo mpamvu usanga abantu benshi bari gutinya abantu ngo n'abahanuzi b'ibinyoma. Kubera iki? Dutwaye ingabire za roho mutagatifu, ariko roho w'Imana agera muri twa akicecekera, akatugaragaza nk'abantu basanzwe, kandi mu by'ukuri dufite ingabire zidasanzwe. Bikira Mariya rero nawe icyo cyamubereye ikibazo.
ntabwo ari kugenda mu bantu bose yijustifia ngo avuge ngo mwari muzi n'ikindi ngo nari ndi gusenga ngo nuko roho mutagatifu ngo araza ngo arambwira. Nta nubwo bari kubyumva, ahubwo bari kumwita iki? Umusazi. Ubwo aremeye aratwise mu kwakira, kuko aravuze ati dore ndi umuja wa Nyagasani, ibyo uvuze bingirirwe, icyo ashaka gikorwe. Iryo ni ryo sengesho dukwiriye kujya tuvuga. Bikira Mariya aremeye, ariko twongere twibukiranye yuko marayika aza amusanga ari gusenga, Bikira Mariya ari wenyine. Ntabwo ari kumwe na nyina, ntiyari kumwe na se, ntiyari kumwe n'abavandimwe, ntiyari kumwe n'abakobwa bagenzi be. Kubw'ibyo rero Bikira Mariya arabyakira, bishyingura mu mutima we, biba ibanga rye na roho mutagatifu wamubonekeye, biba ibanga rye na marayika wamutumweho. Ariko abantu nubwo ryari ibanga rye na marayika cyangwa na roho mutagatifu cyangwa n'Imana, ariko inda yakuze nk'izindi nda. Ni nayo mpamvu Yosefu yavuze ati ngewe uyu muntu ndamubenze, yigira inama yo kumubenga. Ubwo urumva ko Bikira Mariya atangiranye umubabaro. Ubwo turi mu buzima bwacu busanzwe twigira imbere. Igihe rero umwana amaze kuvuka cyangwa mbere yuko avuka, uzi ko bategetse ko abantu bajya kwibaruza aho bavuka, Bikira Mariya na Yosefu baragenda. Muzi ko Bikira Mariya yabyariye mu nzira bari kujya kwibaruza, akavukira, umwana avukira hehe? Mu kirugu cy'inka, adafite naho kuryama. Abashumba bakaba ari bo bantu ba mbere baza kuramya umwana Yezu wavutse. Ibyo byose rero umwana uvukiye muri ubwo bukene bikagaragaza iki? Bikagaragaza ukuntu uwo mwana yavutse isi itamwikiriza. Ariko kandi umubyeyi we ntabwo yari yishimiye kuba wabyarira mu kirugu cy'inka. Ibyo twabiganiyeho, ndi kukubwira ni muvandimwe, nawe tekereza iyo ufite inda ukuntu witegura ukajya kugura utwenda twiza, yewe utuntu twatwegeranya. Ariko tekereza ko Bikira Mariya we ntiyabonye n'utwo dufaranga two kwegeranya utwo dukoresho. N'ikimenyimenyi nuko umwana yavukiye mu kirugu cy'inka akaryamishwa ku byatsi. None Bikira Mariya kuba afite ibishora akaryamisha umwana mu byatsi, aho ngaho rero turabizi twebwe ababyeyi ubu ngubu ujya kubyara bakakubwira batuzazane pamperise kugira ngo nazo tuzazikwambike rwose numara kubyara, mbese ibintu bigakomera varize y'umwana, ibintu bikaba bimeze neza. Amafu y'igikoma ukaba waraguze warashyize hariya, uvuga uti nimara kubyara iyi nzanywa igikoma nzarya amasombe kugira ngo amasherekazi. Bikira Mariya urwo rungabangabo yari arimo, ibyo ngibyo urumva yari abifite. Aho ngaho ushobora no kwibaza utese ko yabyariye muri iyo nzira. Twe tureba uburyo Yezu yavutse, igikoma Bikira Mariya yagikuye he? Turabizi ko umubyeyi amaze kubyara aravirirana. Ese Bikira Mariya udutambaro yambaye yadukuye hehe? Noneho rero igikoma yakikuye hehe? Ibyo byose ni ibintu ushobora gutekereza mu buzima bwacu busanzwe kumva umubabaro wa Bikira Mariya. Reka rero tugere kuri Yosefu. Wabonye uwo mukobwa kunda atamuteye, ariko kandi yabwiwe na roho mutagatifu, abikorera kubahiriza iryo jambo. Noneho Yosefu akaba nawe ari muri urwo rungabangabo, nawe ntabwo byari bimworoheye. Wenda Yosefu reka tuvuge ko yararinzwe nabi, ariko Yosefu yari umutagatifu, kandi twongere twibukiranye ko ubutagatifu burya buba bwaciye mu maho. Birashoboka ko Yosefu ashobora kuba yaranarakaraga, wenda akagira n'akantu k'umujinya, kuko nubwo Yosefu yari umutagatifu, ariko burya ubutagatifu umuntu aba ari umuntu, akavuga ati ko si ibi iki koko. Urumva rero ko mbese n'akantu ko kurakara cyangwa kwijujuta kakanamuzaho, ibyo ni ibintu bishoboka rwose, kuko turi mu rugendo rugana mu ijuru, ariko kandi turacyari abantu. Reka tuvuge ko Yosefu atarakaye kuko ntawe Bibiliya ibivuga, ariko kandi twumve noneho umubabaro wa Yosefu kunda utate. Ariko umugabo ashobora kubyumva cyane. Ibaza umugore wawe atwita inda utamuteye, noneho yandika kuzengereza gutyo mugenda mugira gute? Urumva waba worohewe muvandi? Kugira ngo wumve rero umubabaro w'ijuru, nuko nguko ugomba, iyo ubishyize mu buzima busanzwe bwacu ushobora kubyumva. Noneho rero ibyo ngibyo turi kugerageza kugenda tubyumva. Tujye rero muri bwa bubabare bwa kabiri. Yezu avutse muri izo kondisiyo zitari nziza namba, zigoye. Noneho hakurikiyeho Herode ashaka kumwica, bati duhunge. Barahagurutse barahunze. Muri kwa guhunga nabwo agenda ahura n'utwo twana twapfaga. Herode arimo kwica abantu, ibintu byakomeye.
ubwo ni ukuvuga ngo twebwe tubisoma twumva ko Herode yishe abana, ariko noneho nubishyira mu buzima bwa roho urumva ko hari imivurungano mu isi, hari ibintu bibomborana, inkuba zikubita, inkota zinyuranyuranamo, imira, byose nakubwira kubera abana bicwaga. Ibyo byose Bikira Mariya yarabirebaga. Uwo mubabaro rero nugerageza kuwishyiraho nk'umuntu, ugahunga umwana wawe bashaka kumwica ukajya kumuhisha, nabwo uraza gusobanukirwa umubabaro Bikira Mariya yari afite. Umwana arakuze, ageze igihe cyo gukura, mugiye gusenga kuko agomba gutozwa inzira y'Imana, arazimiye. Uramushakashatse, aho muboneye ati wanshakashakiraga iki? Bikira Mariya ntabwo yari yorohewe, ariko kandi ibi bigashushanya ko mu nzira igana mu ijuru tutazoroherwa. Muvandimwe, nongere nkigusubiriremo, mu ijuru ntabwo ari kwa nigireyo, ntabwo ari ahantu hagenda hatambitse uzagenda, oya, hararuhije kugerayo. Ijuru riragoye kuzaryinjiramo kuko ntitutakiriye imibabaro ngo tuyisingirizemo Imana, n'ubundi tuzahora turi mu ngorane. Reka rero dukomeze dusome. Bikira Mariya aratubwira ati, mu nzira nsubira i Yeruzalemu nahuye n'akaga gakomeye, nagiye nkubitwa inkoni inzira yose, inkoni zikomeye kandi simbona urimo kuzinkubita. Nkarira nkababara, ariko Yosefu ntiyabonaga ibimbaho, kandi nanjye sinari nkimutabaza kuko nari namaze guhishurirwa inzira y'ububabare ngiye gucamo. Tugeze mu nzira naje kugwa mu rwobo rurerure cyane rwuzuyemo amazi. Yosefu twari kumwe ananirwa kunkuramo, navanywemo n'ukuboko kw'Imana ubwayo kwaje, mbona ari ikiganza gikomeye kandi gifite imbaraga, kiranterura. Muri urwo rwobo numvise ijwi rivuga ngo, ubaye nyina w'abapfuye ku cyaha, bakavuka bundi bushya mu mazi. Iyo ni batisima ikiza ibyaha. Iyo mubatizwa, ibyaha bikurwaho n'Imana yonyine, niyo mpamvu ariyo yonyine ifite ubushobozi bwo kurohora uwarohamye. Mu nzira nasitaye gatatu, kandi ari nako nikubita hasi ngakomereka. Najya kubyuka nkumva ikintu kiremereye kinsikamira, nkagerageza ngahaguruka, ariko bingoye cyane. Nahuraga n'umwana usa n'uwanjye, nkamubona kubitwa cyane, namwegera ngira nti nguyu, nkabona siwe, nkibwira nti reka ntabare, n'uyu akeneye gutabarwa, nkabura aho arigitiye. Byakomeje gutyo kugeza tugeze ku rusengero. Tumukubise amaso turumirwa, ariko we nkabona ntacyo bimubwiye. Tumusanze n'igishyika cyinshi, naho we nkabona asa naho twari kumwe. Cyakora aza dusanga, muhoberana igishyika n'ikiniga, ndamubaza nti wadukoze ibiki koko? Dore njye na so twagushakashakanye umutima uhagaze, ubu ni umunsi wa gatatu tugushakashaka. Njye numvaga ko agiye kunsubizanya ikiniga, ahubwo arambwira ngo mwanshakashakiraga iki? Ahita ambwira ngo, mama, agahinda n'akababaro wagize nabibonye, kuko mu nzira hose twari kumwe, muri bya bimenyetso n'abana wahuraga nabo ukababura, burya yari njye. None reka nguhe kado. Ndibaza nti noneho agiye kugira ate? Nari nzi ko ari indi nkota igiye kunyahuranya. Turasohoka tujya hitaruye gato, abantu bose bumiwe kandi bamushagaye kubera ubuhanga yababwiranaga. Nibwo njye na Yosefu twakomeje kumurangamira, ariko tukabona afite ikuzo ridasanzwe. Mu gihe tukimuhanze amaso, nibwo azamuye amaboko areba hejuru, natwe tumuhanga amaso duciye bugufi cyane imbere ye. Ako kanya umurabyo urakubita, n'inkuba iwuherekeje ikomeye cyane. Imbere yacu hishushanya ifoto y'umuryango mutagatifu. Ijwi ryahise rivugira muri iyo nkuba ngo, ubaye umwamikazi utabara ingo. Iyo foto nguhaye izajya ihesha ingo umugisha, kandi guhera ubu abawe bose bazajya bazirikana ubutwari bw'umuryango mutagatifu w'i Nazareti.
iyo foto abari aho bose barayibonye kandi barayitahanye. Iyo nkuba yakubise ku manywa yateye ubwoba abantu, bituma bibaza ikibaye. Abaje bahuruye bagasanga amafoto ahantu hose, ndetse n'aho twanyuraga bazaga badushagaye bayitora aho tunyuze. Turinda kugera iwacu duherekejwe n'ikivunge cy'abantu batangarira uwo mwana. Ibisobanuro rero naho ngaho bigarukiye. Muvandimwe rero, icyo dukuyemo twumvise cyane nuko gukorera ijuru atari ibintu byoroshye. Nuko kandi imibabaro yabaye kuri Yezu yayisangiye na nyina. Niyo mpamvu iyo tuvuga ngo Bikira Mariya wababaye cyane, niyo tuvuga ngo ubucunguzi bwa ntama Bikira Mariya bufatanyije nawe, ni aho ngaho biva, naho ngaho bituruka. Bikira Mariya imibabaro yose yarayifashe, yagiye ayifataho. Noneho reka tuvuge wenda ko wavuga uti oya wenda ibingibi ni ukubeshya. Birashoboka cyane ko wavuga uti ni ukubeshya, hari abantu baba bifitemo guhinyura, ariko noneho reka tujye wenda mu buzima butari ubw'amabonekerwa, butari ubw'ihishurirwa, tujye mu buzima bwacu busanzwe. Ufite umwana baraguhanuriye bati uyu nguyu azaba ikimenyetso bazagiraho impaka, kandi nawe inkota izakwahuranya umutima. Nk'uko nabivuze mu kanya gashize, umuvandimwe twabiganiraga yarambwiye ati ariko ubu Bikira Mariya kuko urumva atarababaye, ariko uzi guheka umwana, uzi ko azaba ikimenyetso, uzi ko inkota izakwahuranya umutima. Mubyeyi izo mbaraga urazifite. Ariko Bikira Mariya ntiyigeze avuga ngo uyu mwana ndamutaye, ntiyigeze avuga ati uyu mwana ndamwanza, ahubwo yakomeje kuba umubyeyi, arihangana kugeza ku ndunduro. Ibyo ngibyo rero n'abahinyura Bikira Mariya mujye mubibabwira. Iyi mibabaro tuvuga kuri Bikira Mariya ntabwo tuyimwitirira. Iyi mibabaro yabayeho. Ariko njya mbona abantu bapinga Bikira Mariya, havuga ne koko bamupinga yarabayeho. Ubu iyo tuza kuba tuvuga tuti yaramanutse mu ijuru nuko Imana imutereka ku musozi uyu n'uyu, twari gukira abantu. Ana na Yowakimu bari ababyeyi ba Bikira Mariya. Ni ukuvuga ngo bari bazwi, bari ababyeyi bazwi. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo Bikira Mariya afite inkomoko, afite umuryango avukamo, afite uburere yagize, afite nuko yahuye na Yozefu. Ibyo byose rero iyo Bibiliya ibidusobanurira, ibigira ngo ituvane mu kintu cy'urujijo. Kandi urumva ko mu nkota Bikira Mariya yagiye akubitwa harimo inyinshi zagiye ziterwa n'akazi azajya akorera abantu, kubabazwa n'izo roho zigenda zigwa zimutabaza, ariko kandi yajya kuzitabara ntabashe kuzishyikira. Kubera iki? Hari abantu benshi bamupinga, hari abantu benshi bamwanga, hari abantu benshi bamurwanya. Bikira Mariya rero arababaye cyane. Ubwo rero twebwe twiyemeje kumufasha gukiza isi, nimureke duhagarare muri icyo cyuho cy'abo bantu bamurwanya, cy'abo bantu bamupinga, cy'abo bantu bamureba nabi, maze tumufashe gukiza isi, tumuhoza amarira n'agahinda aterwa n'abamuhinyura. Ubwo rero tugiye ku mavi kugira ngo dukomeze rya sengesho twatangiye. Muvandimwe, nizeye ukuri kubyumva kandi uri guhinduka. Bya bindi wenda Bikira Mariya bashoboraga kuba utamusobanukirwaga, bajyaga bamuvuga uti nibyo bamwitirira. Ntabyo bamwitirira, naho bamwitirira wenda reka tuvuge da samibukira biri tuvuga yikuzo. Bikira Mariya apfa akajyanwa mu ijuru na Bikira Mariya yimakazwa, samibukira biri siryo kuzo bamuvugaho, ibindi ni imibabaro. Ese wawe wakwishimira ko, reka tuvuge kuri umubyeyi wabyaye umuntu ukomeye, wakwishimira ko bagutaka imibabaro? Ngo uriya mubyeyi yarababaye, wakwishimira ko bigenda gutyo? Ariko Bikira Mariya we yemera ko iyo mibabaro tuyimenya tukayizirikana, kuko iyo mibabaro niyo gucungura umwana w'umuntu. Ni ukuvuga rero ngo ubuzima bwa Bikira Mariya bwabaye imibabaro ahanini kubera wowe, kubera njyewe, kubera abawe, kubera abacu bakomezaga kumubabaza. Ubwo rero njyewe nawe twamaze gufata umwanzuro yuko tutazongera kumuhinyura, ahubwo tugiye kujya tumufasha gukiza isi. Reka rero twihangane tubikore, nta kiguzi, ahubwo ni ukumubera abana b'inkoramutima. Muvandimwe, ndizere ko turi kubyumvikanaho.